Rwanda igihugu cy'imisozi igihumbi. Rwanda rwiza Rwanda igihugu gikungahaye ku muco. Rwanda igihugu cyacu. Imana yadushyizemo itorero ry'ivugabutumwa ry'inshuti mu Rwanda kubera ko tumurika umucyo wayo mu gihugu cyacu. Turi itorero igikoresho cyayo mu kwagura ubwami bwayo hano mu Rwanda. Icyo bagiye kureba ari video yerekana itorero ry'inshuti kuva ritangira kugeza uyu munsi. Ibintu bimaze imyaka 25 ushobora kureba buri kintu cyose, ariko uzareba video azarushaho kuvuga ati AR ndayibonye kandi menye umugambi wayo, menye ibikorwa yakoze kandi menye n'ibyo igamije kuzakora mu gihe kiri imbere. Tugiye gukora yubire nk'itorero ry'ivugabutumwa ry'inshuti mu Rwanda y'imyaka 25 rimaze ritangiye. Nyuma y'imyaka 25 hamaze gukorwa ibikorwa byinshi, biragaragara ko hari bimwe twakoze neza, hari n'ibyatunaniye, ariko ni umwanya wo gusubiza amaso inyuma kugira ngo turebe ibyo Imana yakoze, kugira ngo tubashe kuyishimira, tubashe gushyira izina ryayo hejuru. Bishobora no kudufasha gutangira gutekereza, kureba igihe kizaza, ese ni izihe strategy twashyiraho kugira zatuma mu by'ukuri itorero rishobora kuzamuka mu buryo butandukanye, kandi turushaho no kwiragiza ibiri imbere, cyane cyane ko Imana ifite umugambi mwiza kuri twe. Igihugu cyacu, ikiganza cye kiza.